Gute? Okay, gutangira urafungura CapCut ya utayifite, ari downloadinga kuri App Store cyangwa se Play Store bitewe na telefone ukoresha. Ufungure CapCut yawe, nurangiza ukande kuri Add New Project gutya. Ndizera ko tugiye kujyana akantu ku kandi, ntihagire akagucika. Numara gufungura CapCut yawe, urahita uza ufate ya character one cyangwa wa muntu wakinnye bya bindi bya mbere, umukandeho gutya, hanyuma umwaddinge muri CapCut yawe gutya. Video yawe nimara kujyamo gutya, urayiplayinga urebe ko ari we, wumve n'amajwi nimba ari we. Numara kubona ari we, urahita ugaruka hano ukande hano handitse overlay. Hano handitse overlay, ushyireho undi, ushyireho ya video ya kabiri. Add overlay, add overlay, wongereho wa muntu wa kabiri, wa undi waje cyangwa se mugiye gukinana. Urabona ko tumwaddinzeho, urabona ko video ye ngiyi hano igiyeho, wa muntu wa kabiri. Ikintu uri buyikore, urakoresha intoki ebyiri, nurangiza urisizingemo, yadjustingemo video yawe iringanire neza, ingane n'iyindi. Nurangiza urabona ko tugiye gukina. Nidukina, urabona ko ni acteur wa kabiri gutya, uwa mbere arimo imbere gutya. Urabona ko dufite nuze aba actors babiri, hari uyu, hari n'uyu. Ariko nanone uwagize wa undi wa mbere ntabwo ari kugaragara kubera ko twamugeretse undi. Rero tugiye gutuma agaragara kandi agaragare akora anahuza n'uyu nguyu. Kubera ko rero uba wamaze kumva neza, wanasubije bya bibazo cyangwa se wuzuzanyije na wa muntu, ikintu uhita ukora hano, uhita uza ukareba ko bireshya. Urascrollinga ujyana ibumoso urebe ko bireshya, aho bitareshya ukateho gutya ku buryo nyine bihura. Weditinga witonze cyane. Aka ngaka tugakureho gutya, tugasibe. Niturangiza, bimaze kureshya neza gutya, tubona ko twaplayinze video yacu, twumva ko bari gusubizanya neza. Urumva nka hano, reka duplayinge turebe. Urumva baraza gusubizanya ariko tutababona bombi. Reka turebe. Okay guys, muri iyi video tugiye kureba ukuntu umuntu umwe yikoramo abantu babiri bakaganira, ukagira ngo ni abantu babiri batandukanye. Oya man, reka tubigishe kuririmba aba bantu. Oya, urumva noneho bakaganira, ukabona buri muntu arabaza undi, undi nawe akamusubiza. Bisanze muri story nk'iya Makavero. Okay, urumva ko bariho barasubizanya, biri ku murongo neza. Ni ukuvuga ngo byose kuba biri ku murongo neza bituruka ko wabirecordinze neza witonze, wakurikije amategeko n'amabwiriza nakubwiye. Noneho ikintu hano rero uri buhite ukora, tugiye gutuma na wa mucharacter wa kabiri agaragara. Kugira ngo agaragare, uraza ukande hano kuri iyi ntuze, iyi overlay ya kabiri, iyi overlay ya kabiri cyangwa se iyi video ya kabiri. Nuyikandaho gutyo, uhita uscrollinga ujya ibumoso gutya, wihute ahantu handitse mask. Hano ni ukuvuga ngo hano urabona mask ngiyi hano, mask urayikandaho gutya. Nuyikandaho harahita haza nuze options zitandukanye. Wowe urahita ukanda kuri iyi ya mbere yanditseho, kuri iyi ya mbere yanditseho horizontal gutya. Urayikandaho gutya, hanyuma urabona ukuntu video yacu ihise imera. Urabona ijemo ibice bibiri, kimwe hejuru ikindi hasi. Okay, noneho ikintu uri buhite ukora, wowe urahita ufata aka karongo ukarotatinge, ukarotatinge kugira ngo bikunde neza. Uragakura, urakazengurutsa gutya, urakazengurutsa anti-clockwise gutya. Urakazengurutsa, nukazengurutsa gutya biratuma haburiramo umwe, ariko nukazengurutsa anti-clockwise gutya, ugashyire muri 90 degree, degree 90. Ndizera ko hano turiho tujyana dogere 90 gutya, karaba gahagaze neza. Urabona ko aka kantu gahagaze neza. Sorry, urabona ko aka kantu gahagaze neza. Sorry ho gato. Ya, urabona ko aka kantu gahagaze neza, urabona ko gahagaze neza. Ariko byo nababwiraga biri buze gutuma bishobora kuza ku video yawe kukugora kuyikora, harimo kuba urumuri rw'ahantu wari uri rutandukanye cyangwa se bidasa. Urabona ko hano ntabwo hari gusa n'aha ngaha, ariko ngiye kubereka uburyo uhita wiyadapta. Ariko by'umwihariko amategeko n'amabwiriza ni ariya yo kuba urumuri rutanyeganyega ndetse n'ahantu uri hasa kurusha. Ni ukuvuga ngo nta bibazo birimo. Rero urabona ko twamaze. Twamaze gukora izi video, ndaje mpite mbereka rero uburyo umuntu ahita atuma bisa. Reka tubanze duplayinge turebe ukuntu bimeze. Reka dukande play. Okay guys, muri iyi video tugiye kureba ukuntu umuntu umwe yikoramo abantu babiri bakaganira, ukagira ngo ni abantu babiri batandukanye. Oya man, reka tubigishe kuririmba aba bantu. Oya. Okay, urabona ko ni abantu babiri batangiye kuganira, bagaragaye ari babiri. Wow, ibyo nibyo twashakaga mbere na mbere. Ndizera ko hano nimba umaze kugaragaza abantu babiri bari no gusubizanya, wamaze kubona ko neza bishoboka. Niba wamenye ko bishoboka, reba ko wakanze like, hanyuma mpite mwereka uburyo noneho aya mafoto cyangwa se aya mashusho ubona adafite isura risa, uburyo ari buze guhita asa. Kugira ngo bise rero, urahita uza ukande, urabona aka kantu kameze nk'agaflèche kajya ibumoso gutya, aka kantu kajya ibumoso, akantu kameze nk'agaflèche, urahita ugakurura gutya. Urabona ko ugabanyije icyo bita ikibazo cyari kirimo cyo kudasa cyangwa se cyo gutuma ibintu nyine, sinzi nimba ubyumva. Urabona nkagaruye hano, biragaragara ko zari ntuze ebyiri zifite amabara atandukanye, ariko urabona ko nkajyanye hirya, urabona ko bihise bihindukamo. Reka duplayinge urebe wa murongo, urabona ko ntawe urimo byose. Niduplayinga, urabona ko ni abantu bari hamwe, ariho mu gihe kakirimo gutya tutarakazana hano. Reka duplayinge urebe ukuntu byari bimeze. Sorry, sorry ho gato. Noneho reka duplayinge urebe, urabona ko ni abantu babiri, urabona ko ni abantu babiri, biri kugaragara ko bafite ntuze ebyiri zitandukanye, ziri ahantu habiri hatandukanye. Rero kugira ngo bigaragare neza, ugomba guhita ufata ntuze, ufata kariya kantu. Turasubira hano handitse mask, turasubira kuri mask kugira ngo dushobore kugira gute? Gukuramo ririya bara rigaragaza ko bitandukanye, kandi twe dushaka gukora ibintu as professionals. Tugakure tukajyana iburyo, niturangiza dukande OK, niturangiza duplayinge video yacu. Turayiplayinga, niturangiza tugire dute? Turebe ko byaciyemo neza, duhite turi. Muri iyi video tugiye kureba ukuntu umuntu umwe yikoramo abantu babiri bakaganira, ukagira ngo ni abantu babiri batandukanye. Oya man, reka tubigishe kuririmba aba bantu. Wow guys, ndizera ko mubibonye ko byarangiye, abantu bamaze kuganira bari ahantu hamwe. Nawe ni gutya wabyikorera. Ndizera ko ukoresha agatelefone gato cyangwa igismart kinini ufite, nawe ubonye uburyo wabyikorera. Nkubwije ukuri. Guys, nizere ko wabibonye cyangwa byose tubikoze mu maso yawe ubibona. Mushimire twabanye, tubonane ubutaha muri video z'ubutaha. Niwe bagirwa subscribe guys.